Mwiriweho mwese, turebere hamwe uko bateka ibirayi binombye. Ufata ibirayi ukabironga, warangiza kubironga ukabihata ugakuraho agashishwa gato cyane, kandi ako gashishwa kagomba kuba katavunika, kuko intungamubiri z'ibirayi ziba ku bishishwa byayo nyine, ku ruhu rwabyo. Warangiza ukabikatamo utuntu dutoya, ukabishyira mu isafuriya wateganyije kubitekamo, ukabishyira ku mashyiga, ugashyiramo umuriro muke kuko umuriro mwinshi ubabura ibiryo, intungamubiri zigapfa zose kandi n'uburyohe bw'ibiryo bugatakara. Warangiza kubiterekaho ugahita ushyiraho umunyu. Ibirayi byamara gushya ugashyiramo amavuta, njyewe nkoresha marigarine. Warangiza ugashyiramo amata ya kakao. Wamara kubishyiramo bikabira umwanya muto, noneho ukabinomba. Njyewe ubusanzwe ntabwo njya mpata ibirayi kereka iyo ngiye kubiteka nyine ndi bubinombe. Byaba ifiriti, yaba ingerekane cyangwa se ubundi bwoko bw'ibirayi, mu kubiteka njye sinjya mbihata. Murakoze, naho ubutaha turi kumwe, mwibuke gukanda subscribe, comment no kugasharinga.